ni itangazo ryihutirwa rireba abanyarwanda mwese mutuye mu gihugu cy'u Rwanda. Iri tangazo mwese nk'abanyarwanda rirabareba. Itangazo ni iry'umujyi wa Kigali. Umujyi wa Kigali watangaje ko umuntu wese ugerageza kubaka inyubako binyuranyije n'amategeko, umujyi wa Kigali uzasura iyo nyubako warangiza ukayisenya bitewe n'uko bubatse iyo nyubako mu buryo butemewe n'amategeko. Bityo rero umujyi wa Kigali watangaje ko nimba ushaka kubaka inzu yawe ugomba kubaka inzu ukurikije igishushanyo mbonera kandi ukaka icyangombwa kikwemerera kubaka inzu. Bivuze ngo hari abaka ibyangombwa byo kubaka kadesitara bagahita biyubakira etaje igeretse inshuro 5. Bino rero umujyi wa Kigali wavuze yuko ni ukunyuranya n'amategeko cyangwa ni ukunyuranya n'igishushanyo mbonera bitewe n'uko watse icyemezo cyo kubaka inzu ya kadesitara bakakwemera ko ugomba kuyubaka, warangiza ukahita wishyiramo etaje. Uba ukoze ibinyuranyije n'amategeko, ushatse kugereza umutungo wa leta kubera ko ntago uba watse igishushanyo mbonera gikurikije inyubako ugiye kubaka. Ikindi umujyi wa Kigali wavuze, abantu baka ibyangombwa byo kuvugurura bagahita bubaka inzu bagasenya izari zihari bakubaka inzu. Bino rero umujyi wa Kigali wavuze yuko abantu bazafatwa bagerageza gukora bino bazahanwa. Umujyi wa Kigali wese ushyiraho n'itangazo. Iri tangazo umujyi wa Kigali washyize hanze mugomba kuryubahiriza. Nk'ahantu hakazwe site cyangwa nk'ahantu bagiye bakata site, ndavuga ahantu nyine bagiye bemerera kubaka, hari ubuhinzi bakayemerera kubaka, nibyo bita gukata site. Ahantu bagiye bakata site nyaboneka mugende mukurikije igishushanyo mbonera, murebe inzu zigomba kuhubakwa, murebe ibikorwa bigomba kuhashyirwa, mutazashyira ibinyuranye n'amategeko ugasanga inzu muhubatse ntago zemewe mugasanga barazisenya. Nimba ahantu haragenewe igishushanyo mbonera cyaho kigenewe kubakamo kadesitara ama etaje, nako twashaka inzu y'amazi amwe. Izi nzu rero zizasenwa. Rero mukurikije igishushanyo mbonera kugira ngo mutazagenda muhomba byinshi cyane. Reka tunyarukire ku itangazo rya Wasake, ikigo gishinzwe isuku n'isukura hano mu gihugu cy'u Rwanda. Hari imodoka mumaze iminsi mubona mu muhanda zigenda zoza umuhanda, ngira ngo bino hari abanyarwanda benshi cyane bagiye babibona bakavuga ati igihugu cyacu cy'u Rwanda kimaze gutera imbere. Yego, igihugu cyacu cy'u Rwanda kimaze gutera imbere ubwo imodoka ziza zigakoropa umuhanda zikanawumutsa, kubera imodoka nyinshi ziba zagiye zihaca ibyondo n'ibitaka zikabishyira mu muhanda. Izi modoka zikaza zigira ute zikubura umuhanda zinawoza. Rero Wasake yavuze yuko ifatanyije na kino kigo gishinzwe gukora umuhanda kinawusukura. Wasake niyo itanga amazi, ngira ngo murabyibuka. Wasake rero ndaza kubabwira itangazo yashyize hanze, reka mbanze mbabwire n'ibijyanye no gukoropa umuhanda. Bino rero biravuga ngo nimba uri kugenda mu muhanda ukaba ufite agacupa mu ntoki, munyarwandakazi, ku muhanda haba hari puberi, nyaboneka ako gacupa ugenda uhita ugashyira muri puberi, ntugafata agacupa ngo uhite ukajugunya mu muhanda, kubera ko hari n'abakozi babigize umwuga birirwa mu mihanda basukura. Rero nuzafatwa ujugunya kano kantu mu muhanda, agapapuro agaki, uzacibwa ibihumbi 10. Ntago tuzita ngo uri umuturage usanzwe ngo ni wayabona, ibihumbi 10 rwose uzabitanga. Waba uri mu modoka ukajugunya agacupa, uzagira imbere baguhagarika bahita bakwarakira 25,000 bitewe n'iki? Nuko uri kwanduza umujyi wa Kigali. Murabizi ko umujyi wa Kigali ni umujyi ukeye, ni umujyi usukuye, ni umujyi abanyamahanga bageramo abenshi bakawutindamo bitewe n'uko hasukuye, hameze neza, hari view nziza. Reka rero tujye ku itangazo rya Wasake, ikigo gishinzwe isuku n'isukura hano mu gihugu cy'u Rwanda. Wasake itangaza yuko mw'uku kwa mbere iri kwagura imiyoboro y'amazi ku rwego rwo hejuru bitewe n'uko amazi mu gitondo aboneka nimugoroba akabura. Bino rero byatumye Wasake ishyira itangazo hanze ryihutirwa rireba abanyarwanda mwese mutuye mu gihugu cy'u Rwanda. Iri tangazo Wasake yasohoye riragira ritya: mu gihe turi kwagura imiyoboro y'amazi masaha ashyira saa moya kugera saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, amazi muri robine azajya aba arimo. Saa 7, saa 8 amazi azajya aba yavuyeho, ariko nimugoroba amazi yongere agaruke. Bino rero niba mufite ibigega mu ngo zanyu mu bivomere, abafite amajerekani muyavomere kugira ngo mutaza kubura amazi. Wasake niyaripfanye abantu barimo umwenda wa Wasake bafite ibirarane batarakurirwaho robine nibishyure hakiri kare kugira ngo twubake u Rwanda twifuza. Ikigo Wasake, ikigo rege ni ibigo bya leta. Buri iyo ukoze ibinyuranye n'amategeko cyangwa ukanyereza amafaranga ya leta cyangwa ukagerageza kwambura amafaranga y'amazi, buriya ni amafaranga ya leta nyine uba uri kugenda wangiza, kubera ko ikigo cya Wasake n'ikigo rege ni amafaranga y'igihugu. Bivuze ngo ni ikigo cya leta.
bino rero byatangajwe ku mugaragaro, ariko iyi ni incamake y'amakuru. Nimba bwo bwa mbere ugeze kubona umuyoboro wa Kidasamara TV Rwanda, kora subscribe ufungure inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe.